Bene data bavandimwe ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Abakurikiye ijambo ry'Imana muri kano kanya mu kiganiro Saveur Divine. Amahoro y'Imana nakomeze kuba hagati muri mwe. Tukaba turi kuganira ku mutwe w'amagambo ugira uti Ingororano z'abizera. Uyu munsi muri kumwe na mwene so RUKUNDO Vincent. Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice cyaho ni icya 19 umurongo wa 27 turageza ku wa 29. Haragira hati iby'abarekeshejwe ibyabo no gukurikira Yesu. Maze Petero aramubaza ati dore twebwe ko twasize byose tukagukurikira, none tuzamera dute? Yesu arabasubiza ati ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye mu gihe cyo guhindura byose ngo bibe bishya, ubwo umwana w'umuntu azicara ku ntebe y'icyubahiro cye, namwe muzicara ku ntebe 12 mucire imiryango 12 y'Abisirayeli imanza. Umuntu wese wasize urugo cyangwa se cyangwa bene se cyangwa bashiki be cyangwa se cyangwa nyina cyangwa abana cyangwa amasambu kubw'izina ryanjye azahabwa ibibiruta inshuro 100, kandi azaragwa n'ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Iyo tuvuze ingororano tuba tuvuze ibihembo. Iki kikaba ari cyo kibazo Petero yabajije Yesu anabariza bagenzi be ati tuzamera dute twebwe abasize byose, twebwe abasize ibyo babagamo tukemera kugukurikira? Mu yandi magambo, mbese ingororano zacu abakwizeye ni izihe? Ingororano zacu abizeye ni izihe? Iyo urebye muri Matayo igice cya 4 umurongo wa 18 kugera ku wa 22, tuhabona uburyo Yesu yatoranyije abigishwa be ba mbere. Aranditse ngo Yesu atora abigishwa be ba mbere, agenda iruhande rw'inyanja y'i Galilaya, abona abavandimwe babiri, Simoni witwaga Petero na Andereya mwene se, barobesha urushundura mu nyanja kuko bari abarobyi. Arababwira ati nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Uwo mwanya basiga inshundura baramukurikira. Yicumye imbere abona abandi bavandimwe babiri, umwe ni Yakobo mwene Zebedayo na Yohana mwene se, bari mu bwato hamwe na se Zebedayo bapfundikanye inshundura zabo. Arabahamagara. Uwo mwanya basiga ubwato na se baramukurikira. Imana ishimwe cyane. Nk'uko tumaze rero kubisoma mu ijambo ry'Imana, bamwe mu bigishwa ba Yesu bemeye gusiga umwuga bakoraga wo kuroba amafi baramukurikira. Bemerera Yesu kuzaba abarobyi b'abantu nk'uko yarabibasabye. Uku kuba abarobyi b'abantu kwabaye ugukwirakwiza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, gukwirakwiza inkuru nziza za Yesu Kristo, hanyuma abantu bagahindukira bakava mu byaha bagakizwa nabo, ahubwo bakajya bongera bagahinduka abigishwa ba Yesu. Gutyo ubutumwa bwiza bugakwira isi yose. Kandi iyo nkuru nziza y'ubwami bw'Imana yaramamaye, natwe tugeraho. Imana ishimwe cyane. Turakizwa, haleluya, tuva mu byaha. Imana ishimwe. None natwe turimo kugeza iyo nkuru nziza no ku bandi. Cyubahiro kibi cy'Uwiteka ibihe byose. Imana ishimwe. Aba rero tumaze kubona basize uburobyi bw'amafi. Ariko nubwo bo basize uburobyi bw'amafi, nanjye uvuga muri kano kanya hari ibyo nasize, ndetse nawe uri kunyumva warakijijwe, nzi neza ko hari ibyo wasize cyangwa waretse kubwo gukurikira Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane.
hari nk'umuntu usanga yaratunzwe, reka dufate urugero, no gucuruza nk'ibiyobyabwenge, nubwo bitanemewe n'amategeko hano mu isi, ariko hari ababikora bazi ko binanyuranyije n'amategeko, akabikora rwihishwa, ngo akaba yanabibonamo rwose n'amafaranga menshi bikamukiza. Ariko uwo muntu yakumva inkuru nziza z'ubutumwa bwa Yesu Kristo, akabireka kubwo gukurikira Kristo Yesu, agahomba izo nyungu zose yari afite. Hakaba n'undi usanga yarakijijwe, ariko mu gukizwa kwe mbere yarakoraga nk'umwuga wo kwicuruza, acuruza umubiri we, icyo bamwe bita ngo umwuga w'uburaya. Ariko kubwo gukurikira Yesu akabireka, kandi ibyo tuvuze byose byari bimufitiye inyungu zifatika mu by'ubu buzima busanzwe, bimubeshaho, binamwinjiriza amafaranga. Ariko kuko Kristo Yesu atabyemera, akabireka, agahindukira ibyo yari afite akabisiga. Hari n'ibindi ibyo abantu bagiye basiga, nawe unyumva hari ibyo wasize, n'abandi hari ibyo basize. Hari ibyo dusiga kugira ngo tubashe gusingira kubana na Kristo Yesu, Imana ishimwe. Aho rero niho Petero yibutse uburobyi bw'amafi yasize, yitegereza Yesu, aramubaza ati, twebwe ko twasize byose tukagukurikira, none tuzamera dute? Mu yandi magambo cyangwa se mu yindi mvugo, ni izihe ngororano zacu twebwe abizeye, abemeye gusiga ibyo babagamo kubwo gukurikira Kristo, abemeye guhomba ibyo bari bafite nk'inyungu kubwo gukurikira Kristo? Igisubizo cya Yesu rero, nk'uko twabisomye, cyajemo ibintu nka bibiri bikomeye ngira ngo tuvugeho tugana ku musozo. Nuko icya mbere, tukiri mu isi, Imana ishimwe cyane, hari ugukubirwa inshuro 100. Mu yandi magambo, hari imigisha tubona mu buzima busanzwe kubwo gukurikira Yesu, twashoboraga no kuba tutarabonye cyangwa tutari kuzabona iyo tutemera gukurikira Kristo Yesu. Icya kabiri, kandi kinaruta byose, none ari nacyo cy'agaciro gakomeye, nuko nukuzaragwa ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane, icyubahiro kibi cy'Uwiteka. Nukuzabana n'Imana iteka ryose mu bwami bw'ijuru. Imana ishimwe cyane. Abizera umwami Yesu Kristo rero, hari ingororano, hari ibyiza, hari imigisha tubona tukiri muri ubu buzima, ariko ikiruta byose nuko tuzabana n'umwami wacu Yesu Kristo n'abera bose mu bwami bw'Imana iteka ryose, ibihe bidashira. Icyubahiro kibi cy'Uwiteka. Ndakwifuriza kubana na Yesu kugira ngo tuzaraganwe ubugingo buhoraho hamwe n'abandi bera bose. Niko mbikwifuriza, ni nako mbigusabira, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.